Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Tumaze iminsi tuganira ku maturo, amaturo turayarangije, twemeranyijwe ko tugiye gutanga amaturo. Uyu munsi rero tugiye gukomeza ikiganiro kuri iyi ivanjiri yanditswe na Mariko, umutwe wa cumi, umurongo guhera kwa 46 kugera ku murongo wa 52. Yezu akiza impumyi yitwa Baritimeyo. Nuko bagera i Yeriko, igihe agisohoka muri Yeriko ari kumwe n'abigishwa be n'imbaga y'abantu benshi, umuntu w'impumyi witwaga Baritimeyo mwene Timeyo akaba yari yicaye iruhande rw'inzira asabiriza. Yumvise ko ari Yezu w'i Nazareti, atera hejuru ati, "Yezu mwana wa Dawudi, mbabarira." Benshi baramucyaha ngo aceceke, ariko we arushaho gusakuza ati, "Mwana wa Dawudi, mbabarira." Yezu arahagarara aravuga ati, "Nimumuhamagare." Bahamagara iyo mpumyi, barayibwira bati, "Humura, haguruka, dore araguhamagaye." Ajugunya igishura cye ahaguruka bwangu asanga Yezu. Yezu aramubaza ati, "Urashaka ko ngukorera iki?" Impumyi iramusubiza iti, "Mwigisha, mpa kubona." Yezu aramubwira ati, "Genda, ukwemera kwawe kuragukijije." Ako kanya arahumuka maze akurikira Yezu. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Iyi vanjiri rero, impamvu Nyagasani Yezu ashatse ko tuyiganiraho ni uko ihuye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Natwe dukeneye ko Nyagasani Yezu adukoraho, ariko hari icyo tugomba gukora nk'uko Baritimeyo yabigenje, akavuga ati, "Mwana wa Dawudi, mbabarira." Aleluya. Ntabwo yatekereje ko Yezu amureba ngo narangiza avuga ati, "Arabyibwiriza nkize." Ni nabyo maze iminsi nkubwira muvandimwe, nkubwira nirega, niyo twajya gutanga amaturo naho twajya gukorera Imana, natwe tuba tuzi ko hari ikintu Imana iradukorerera natureba, ariko natwe hari icyo tugomba gukora. Haleluya. Byabindi byananiye abantu, byabindi abantu badashobora kugira icyo bakoraho, Imana irabishoboye. Ariko kugira ngo ibikore, nuko natwe hari icyo tugomba gukora. Haleluya. Kugira ngo ibikore, nuko natwe tugomba kuyitabaza, nuko natwe tugomba kwigira inshuti yayo, Imana ikabona ko turi inshuti nziza zayo. Haleluya. Nuko rero bagera i Yeriko, ubwo aho ngaho ni ahantu, nawe rero muvandimwe, nagira ngo nkubwire ngo Nyagasani mbere y'uko agukiza abanza kugera iwawe. Aleluya. Agera ku musozi utuyeho. Aleluya. Igihe agisohoka muri Yeriko ari kumwe n'abigishwa be n'imbaga y'abantu benshi, umuntu w'impumyi witwaga Baritimeyo mwene Timeyo akaba yari yicaye iruhande rw'inzira asabiriza. Asabiriza. Iri ni ijambo rero rikomeye. Mva rero inyigisho iri muri aya magambo ni iyihe? Nyagasani aragukiza muvandimwe, cyangwa se azagukiza muvandimwe, ariko ihangane abanza agere aho uri. Haleluya. Ibanza umva, ihangane, arimo kuzenguruka aratambagira Nyagasani, ariko nawe ari bukugereho. Kuko Yezu yinjiye muri Yeriko, ariko noneho yari atangiye kuyisohokamo. Ni ukuvuga ngo igihe yinjiraga muri Yeriko ntabwo yabonye iyo mpumyi, igihe yazengurukaga muri Yeriko ntiyabonye iyo mpumyi, ariko atangiye gusohoka muri Yeriko abona ya mpumyi. Haleluya. Ni ukuvuga rero ngo nubwo uri gusengera mu itorero ririmo Imana, nubwo Nyagasani Yezu ari aho musengera, ariko hari ubwo atarakugeraho. Nubwo uri muri izi audio kandi Nyagasani Yezu akaba hari, ariko ntabwo arakugeraho. Yarinjiye, yinjiye muri Yeriko. Haleluya. Yezu atambagira Yeriko, ariko yari ataragera kuri Baritimeyo, aho yari yicaye asabiriza. Yamugezeho igihe ki? Agiye gusohoka muri Yeriko. Ni ukuvuga ngo Nyagasani yinjiye muri Yeriko, arazenguruka, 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 arakora, arasohotse muri Yeriko, agiye no n'ahandi hantu, noneho akisohoka ku muryango, mbese waho yasohokeye, niho iyo mpumyi yari yicaye isabiririza.
birashoboka muvandimwe wanje nkunda ko nawe waba wicaye ku muryango. Haleluya. Wenda nyagasana akaba atarakugeraho ariko atarakuvuga ko atazakugeraho. Hari abavandimwe bamaze iminsi bambwira ngo twumva abandi batanga ubuhamya muri audio ngo tukavuga ngo ubuse ngo njye nzabutanga. Reka nkubwire muvandimwe, nyagasani yinjiye muri Yeriko. Haleluya. Nyagasani ari gutambagira muri Yeriko, ari gukora ibitangaza, ubuhamya burahari. Haleluya. Tegereza. Haleluya. Hari isaha yawe yo gutabarwa. Wenda nicyo gihe nyagasani azaba ari gusohoka muri Yeriko. Kandi twongere twumvikana yuko gusohoka muri Yeriko bitavuga kuva muri audio, cyangwa se wenda ashaka kuvuga ngo nyagasani asohotse muri Yeriko, wenda ukumva ko nyagasani azaba avuye muri audio. N'ikigereranyo natanze ariko ni ukuvuga ngo aho Yesu yageze aba yahageze, kandi ibyo yakoze aba yabikoze, kandi uwo yahumuye aba yahumutse. Ni ukuvuga ngo nyagasani naho yaba atakicaye muri Yeriko ariko ibyo yakoze muri Yeriko birumvikana. Ikindi kandi twemeranye yuko nyagasani kigiye yagendaga atambagira atambagira, ariko uyu munsi ntabwo Yesu Kristo ari gutambagira. Haleluya. Abera hose icyarimwe sumuyemo kandi ntabeshya. Ni ukuvuga iki rero? Abera hose icyarimwe. Ubu uyu munsi rero nyagasani ari gutambagira muri Yeriko, ari gutambagira iwawe, ari gutambagira iwanjye, ariko icyo nashakaga kukubwira, hari isaha yahinjiriye, hari isaha arimo gutambagira kiza, hari n'isaha agiye kuhasohoka kugira ngo akomeze urugendo ajye n'ahandi, ariko atagusize nk'imfubyi, ahubwo agusize ufite imbaraga. Haleluya. Yabwiye abigishwa be ati bibafitiye akamaro ko ngenda. Haleluya. Kuko nyagasani yaza akaguma kwiyicarira muri Yeriko, akazenguruka muri Yeriko gusa, ntabwo ari kubona Baritimeyo. Ko Baritimeyo yari yicaye ku muryango usohoka mu mujyi. Ni ukuvuga rero ngo Baritimeyo yagombaga kuzabonana na Yesu Yesu ageze aho hantu. Ni ukuvuga ngo Yesu agera ku rwinjiriro, Yesu akagera no kuhasohokerwa, ariko kandi hose akagenda akora ibitangaza. Haleluya. Hari indirimbo njya nkunda cyane ngo aratambagira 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 Yesu wacu aratambagira, Yesu wacu aratambagira, n'umwami arakora, Yesu we aratambagira, tambagira aratambagira, Yesu Yesu wacu aratambagira, Yesu wacu aratambagira, nitumushime arashoboye, Yesu aratambagira aratambagira aratambagira, Yesu wacu aratambagira, umwami wanjye aratambagira, akiza abarwayi aratambagira, Yesu aratambagira aratambagira aratambagira, Yesu wacu aratambagira, mu basenga aratambagira, no mu bapinga aratambagira, Yesu aratambagira aratambagira aratambagira, Yesu wacu aratambagira. Haleluya. Haleluya. Aratambagira, kandi uko atambagira niko akora. Haleluya. Haleluya. Uko atambagira niko akora, ntabwo atambagira agenda reba gusa. Gutambagira ni ukugenda genda, ni ukuzenguruka, ni ukugenda ariko buhoro. Kuko iyo umuntu atambagira ahantu, akenshi na kenshi ahagenda arambura amaso areba buri kintu kira. Akenshi umuntu atambagira ahantu, arambagira ahantu, cyangwa gutambagira cyangwa kurambagira, byose nicyo kimwe. Ujye urambagira iwawe mu byawe, ugenda ureba ese niki kibazo gihari. Nyagasani rero twebwe tumeze nk'umurima cyangwa se ubushyo bwe, aragenda atambagira areba mu murima we ese heza iki. Nk'uko umuhinzi ajya mu murima kureba hari ibyo yahinze ese bimeze bite, ese nta busimba bwajemo, ese mbese akatambagira. Haleluya. Haleluya. Agatambagira koko ariko, akagenda atambagira muri uwo murima areba ese aha bimeze bite, aratambagira muri ayo matungo ye, muri ubwo bushyo bwe turi ntamaze, areba ati se ntayarwaye,
areba tese nta yagize ikibazo areba niba twabonye amazi yo kunywa areba niba turi mu rwuri rutoshye haleluya aratambagira rero haleluya aratambagira rero umwami wacu aratambagira kandi yatambagira abagira ngo twese twumve yuko yahageze maze tumushimire haleluya abavandimwe rero iyo ubonye ko nyagasani yakugezeho nawe ujye urambura akaboko umureke agufate ureke nyagasani agukoreshe ureke nyagasani agukorere kuko iyo atambagira abafite icyari gukora kuri wowe haleluya abafite icyari gukora kuri wowe abari kureba ukuntu umeze abari kureba wenda aho urwaye se abari kureba se yaho agomba ko haleluya hari ibyo watakaje abari kugira ngo yongere abikugarurire hari ibyo wabuze abagira ngo yongera kwerekaho wabikura n'ukuri dutinyuke dutege ikiganza haleluya tumubwire uti nyagasani nyamara ntuduhiteho nkuko badimeye yavuze gagati nyagasani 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 abandi bakamutwamaho ntiturahagera ngo tuhasobanukirwe neza ariko uyo ushaka Yesu hari ubwo abo muri kumwe babo batabyumva ukavuga uti nyagasani nyagasani ntabara abandi bakagutwama ngo cece kuri kudusakuriza haleluya ari kugomba muvandimwe iyo wamenye ubushaka ukamenya icyo ushaka ukamenya icyo n'ukuri ntabwo ugomba gucika intege haleluya nk'abaritimeyo rero tugiye kujya dufata umugambi wo guhamagara Yesu ngo nyagasani Yesu ntabara haleluya ko nyagasani arazenguruka Yeriko yacu nyagasani ari muri Yeriko yacu kugira ngo natwe tugereho rero birasaba ko twihangana ibyo rero nkabivugira muvandimwe wowe turi kumwe muri izi audio nkakubwira nihangane nubwo abandi bari gutanga ubuhamya ariko nawe igihe cyawe kizagera hari ubuhamya bwawe buzatambuka hari ubuhamya bwawe buzatangwa nawe n'ukuri uzatabarwa ihangane rero nyagasani aracyatambagira muri Yeriko aracyakora ibitangaza muri Yeriko ariko agiye kugera nawe aho uri haleluya aratambagira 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 Yesu wacu aratambagira haleluya muvandimwe mwiza rero nawe uyu munsi ndashaka ko wigana baritimeyo utegereze Yesu haleluya umutegerereza huri ariko kandi umutegereze ufite ibyiringiro reka rero twumve ukuntu natwe uyu munsi dushobora kwigana baritimeyo ndetse tukababa baritimeyo koko kandi iryo zina rikatubera haleluya muvandimwe mwiza rero birashoboka cyane ko twakwigana baritimeyo tukavuga tuti rero natwe reka dutegereze Yesu nubwo baritimeyo yari yicaye aho ngaho asabiriza ariko nyagasani aragira ngo nkubwi akubwire muvandimwe ko aho wicaye wenda uba uhaburiye ibyiringiro hahandi wicaye wenda abantu bamaze kuguhata agasuzuguro bamaze kuguhaza amagambo menshi baguciraho uko bashaka ndagira ngo nkubwire ngo humura haleluya Yesu yaraje asanga baritimeyo aho ngaho yarari nuko aramukiza ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ni nko kumubwira ati baritimeyo we dore baragututse barakwimye hari uwaguhaye aguciraho hari uwaguhaye akunnyega hari uwaguhaye akureba nabi hari abakwimye kandi bafite icyo bafite hari abaguhaye ubusa kandi bakwimye ibyo bari bafite mbese baritimeyo yari yabaye nkahahandi tujya dutanga amaturo yacu ariko Yesu Kristo kora kwa igihe tuyatanga nyine tugononwa andi tukayatanga tutabishaka andi tukataga mbese baritimeyo yari afite uko nyagasani yamubonye ariko Yesu Kristo umwami w'amahoro umwami mwiza we ugarurira abantu icyizere akabaha ibyishimo aho batari babifite umva icyo agiye gukora ntabwo yageze kuri baritimeyo ngo amubwire ngo noneho ngo ngiye kuguha feza nyinshi ngo na zahabu nyinshi ahubwo icyo yamubwiye ni iki haleluya icyo yamubwiye ni uko yamukijije kandi nawe ndagira ngo uyu munsi wigane baritimeyo haleluya muvandimwe igana baritimeyo nawe uvuge nkawe umva ukuntu ijambo ry'Imana rikomeza ribivuga yumvise ko ari Yesu w'i Nazareti atera hejuru ati Yesu mwana wa Dawudi mbabarira haleluya mbabarira haleluya mbabarira amina ntabwo yavuze ngo mwana wa Dawudi nkiza amaso nta nubwo yamubwiye ngo mwana wa Dawudi mpa icyo kurya cyangwa mpa icyo kunywa yaramubwiye ati mbabarira
mbabarira rero rikaba ari ijambo rikomeye cyane rifite icyo risobanura ushobora kwibaza utese yasabaga imbabazi ziki nukuri nyagasana rakureba akamenya icyo ukeneye muvandimwe baritime yari akeneye kuva muri iyo situation yari imugize gutyo ko yari amerewe nabi pe agize kuba yicaye aho ngaho agize kuba asabiriza agize kuba atabona agize kuba yumva abandi bari kubyina baririmba bati tubonye ibi ngibi we ntiyabyibibonye n'ubwo ngo mu yandi magambo baritime nta n'ibyishimo yagiraga none se yari kwishimira iki ko abandi bavugaga bati dore nguyu Yesu arahise turiye kumugendaho watamureba ni ukuvuga rero muvandimwe hari ibyishimo abandi bazagira kubera ko bagendana na Yesu twebwe tutabifite kubera ko Yesu tutamubonye Haleluya umva muvandimwe hari igihe usaba uri kumwe n'abandi bari kubyina bati Yesu atugiriye neza wowe ntabyo wabonye kubera iki urahumye kubera iki si uko nyagasana atageze muri Yeriko ahubwo nuko wowe utarabona igitangaza cyawe hari abavandimwe bamaze iminsi bambwira ngo rwose ngo abandi bari gutanga ngo temonyaje muri Yodo ngo twebwe ntabwo turazitanga nibyo nyagasana arazenguruka muri Yeriko ari gukora ibitangaza ariko wowe icyawe nturakibona igihe kirageze cy'uko usaba nyagasani ngo mbabarira kugira ngo akwereke ibyo yagukoreye ntabwo ari ukuvuga ngo kugira ngo aguhumure gusa ahubwo akwereke n'ibyo yaguteganyirije kuko baritimeyo amaze guhumuka nibwo yabashije kubona inshuti zari zimukikije yabashije kubona abavandimwe be atarazi kuko yarabumvaga ariko ntiyari abazi baritimeyo amaze guhumuka nibwo yamenye ibyiza byari bimukikije ni ukuvuga rero ngo icyari kimuhangayikishije cyane si ugusaba kubona kuko avugaga ati se nimbona bwo ndi umunyabyaha biramarira iki vandimwe nange icyo ndakikubaza ese nuhumuka amaso tuvuge nyagasani ukaba wari urwaye nyagasani akaba yaje akagukiza iyo ndwara atakubabariye ibyaha atagukijije umugogoro w'ibyaha ugenda wikoreye muvandimwe bw'urumva hari icyo uzaba wunguka birakwiriye rero ko tugera kwa Yesu tukamubwira ngo mbabarira kuko dukwiriye kubabarirwa haleluya nuko rero aramubwira ngo mbabarira Yesu arahagarara aravuga ati nimumuhamagare haleluya benshi rero baramucyahaga ngo aceceke ariko warushaho gusakuza ati mwana wa Dawudi mbabarira ni ukuvuga rero benshi baramucyahaga iri naryo ni ijambo rikomeye cyane benshi baramucyahaga ngo naceceke muvandimwe rero hari igihe umubabaro wawe umusonga wawe utabuza abandi gusinzira kandi ibyo turabizi muvandimwe ntabwo umusonga wawe ubuza abandi gusinzira igihe wowe uri gutaka uti ndapfuye ndapfuye abandi baba bavuga bati ibyo nibyo wigira bityo rero bikagaruka ku ijambo maze iminsi nkubwira mbabwira abavandimwe nta muntu utakata ababaye bityo rero tukareba umusaraba w'umuntu ngo tuwihindure ubusa ngo uvuge ngo uriya ngo niwe ubabara cyane ngo uriya we ntabwo ababara cyane birashoboka yuko abantu babonaga bakavuga bati uyu we byibuze niba nawe yabashije no kuza yicara aha ngaha byibuze ari gusabiriza hari n'abandi batabashije kuhagera hari n'abandi bari bazanye mu ngobyi ariko Yesu ntabwo yavuze nkabo haleluya benshi baramutwamaga bakamucecekesha ngo widusakuriza ngo ariko wowe urakomeza uvuge kandi koko rero burya muvandimwe iyo umuntu ari guhamagara Yesu iyo umuntu ari guhamagara no mubabaro iyo umuntu ababaye afite agahinda mu mutima avuze induru haleluya nibyo byabaye kuri baritimeyo ntabwo yari gushobora guceceka kandi abona umwami ushobora kumutabara ntabwo yari gushobora guceceka kandi afite umusonga utamuhaye amahoro haleluya hari umusonga w'ibyaha ariko hari n'umusonga wo gusuzugurwa hari n'umusonga wo gukandagirwa hari n'umusonga wo kutareba mbese yari arwaye imisonga myinshi yari ababaye cyane baritimeyo akavuga ati mbabarira basi wenda numbabarira n'ibyaha wenda simbone ariko byibuze n'uyu mutima mubi nicaranye ahangaha nawo ndawukira ati mbabarira ngirira impuhwe ngirira imbabazi nyagasani Yesu haleluya ntabwo yari gusaba imbabazi hejuru yuko azi neza yuko icyo cyaha atari we wakiteye kuba yaravutse atabona ntabwo ari ukubera yuko wenda yabigizemo uruhare ariko icyo yabwiraga Yesu ngo mbabarira ni uko yavugaga ati rero wowe uranyumva kandi numbabarira hari ikiri bumveho
Hallelujah. Ntago iri jambo rya Baritimeyo ntago dukwiriye kurishyira ku ruhande bavandimwe ahubwo tugomba kurigira iryacu. Kubera iki? Nabwo Baritimeyo yagiye kwa Yesu avuga ngo nyagasani mpa kubona, oya ahubwo aravugaga ngo mwana wa Dawudi mbabarira. Hallelujah. Twebwe rero iyo tugiye gusaba tuba tuvuga iki? Niyo dukutiriza tubwira Yesu tuba turi kuvuga ngo nyagasani ndarwaye, umwana wanjye ararwaye, dore wanjye byaranze, si uko tuba tuvuga, ariko ugendere kwa Yesu umubwire uti Yesu mbabarira. Kwa Yesu nakubabarira akavuga ati ndakubabariye, ijambo ry'imbabazi rikinjira iwawe, byose byose birakemuka. Haleluya. Turaba nka wa mutware wavuze ati sinkwiriye ko wakwinjira iwanjye, si ngombwa kuzi wanjye, nanjye dore ndategeka, mfite abagaragu ndavuga ngo nimukore iki bakagikora. Nyagasani sinkwiriye ko wakwinjira iwanjye, vuga ijambo rimwe gusa umugaragu wanjye arakira. Haleluya. Vuga ijambo rimwe gusa. Baritimeyo rero nawe yagiye kwa Yesu aramubwira ati nyagasani Yesu mbabarira. Abandi rero reka twumve ba bantu baba bari hafi yawe, igihe wowe utabaza ngo nyagasani mbabarira, nyagasani ngirira neza, nyagasani ndebaho, nyagasani ndababaye, abandi baba bari kuvuga ngo uriya sababaye iki, arabe nta kibazo afite. Wenda Baritimeyo ashobora kuba yari yarashabirije igihe kirekire, wenda yarabashe no kubaka inzu nubwo atabonaga, ariko wenda Baritimeyo akaba yari afite iyo nzu, cyangwa se afite n'izo nkweto yambaye mu birenge, cyangwa se afite n'ikote ry'imbeho cyangwa ry'imvura. Noneho baba bandi bamureba bakavuga bati uyu we nibe nawe afite n'iryo kote, nibe nawe afite iyo nzu, nibe nawe afite izo nkweto. Abandi se ubwo ni ukuvuga iki? Baba bafashe wa mutwaro wawe, baba bafashe bwa bubabare bwawe bagatangira kubugereranya n'ubw'abandi. Iryo kosa rero tujya turikora abavandimwe ryo gufata imisaraba y'abandi tugashaka kwigereranya n'iy'abandi ngo turebe ubabara cyane. Ibyo tujya tubikora. Aya ni amakosa rero kubera ko Yesu agiye gukiza Baritimeyo ntabwo yamubwiye ngo rata ngo wowe ngo urumva ngo urababara cyane kurusha bariya, cyangwa ngo avuge ngo rata ngo bariya ngo barababara cyane kurusha Baritimeyo ngo rekuri yatumwihorere. Yesu mu gukora ibyo ngibyo ntabwo ari byo yahaye agaciro. Icyo yahaye agaciro ni iki muvandimwe nkunda? Ni uko yabonye ko Baritimeyo ababara, ni uko yumvise gutaka kwa Baritimeyo, ni uko yumvise umuborogo wa Baritimeyo. Haleluya. Yumvise umuborogo wa Baritimeyo atitaye kuri bya bindi abandi babonaga, atitaye kuri bya bindi byatumaga bamwinuba, atitaye no kuri bya bindi byatumaga bamucecekesha. Haleluya. Muvandimwe, ndagira ngo nguhumurize nkubwire ngo umuborogo wawe nugera kuri Yesu azaza kugutabara atitaye kuri bya bindi babandi bavuze. Hari igihe watatse usa nabi batangira kuvuga ko ari wowe waroze runaka, witwa umurozi ku musozi kubera kuri umukene, witwa umurozi kubera yuko usa nabi. Kera bajyaga batubwira ngo abakecuru basa nabi bose ngo ni abarozi. Natinyaga abakecuru, nabona umukecuru usa nabi nkavuga ntuyu ni umurozi kuko asa nabi. Nawe birashoboka ko urwo rubwa rw'uburozi rwaba rwaragufashe muvandimwe kubera ko hari impamvu ba bandi babivuga, ariko nyagasani Yesu aje kukurenganura. Haleluya. Aje kugukura mu kato nk'uko yakuyemo Baritimeyo, aje kukubwira ngo haguruka. Haleluya. Haguruka. Nawe rero muvandimwe, ba Baritimeyo ukomeze uhamagare Yesu utarambirwa, nicyo cya mbere. Ikindi cya kabiri, umuhamagare utitaye ku magambo ya ba bandi, kuko Baritimeyo iyo yumva amagambo ya ba bandi yari kugera akavuga ati yewe reka nceceke, bari kuntwama agacecika. Ntabwo yayitayeho rero. Haleluya. Afite impamvu atayitayeho, kandi nanjye ndamushyigikiye, kuko iyo yita kuri ya magambo ya ba bandi yari guceceka, nuko Yesu akamuhitaho. Baritimeyo ntiyacecetse rero. Nawe wiceceka muvandimwe, wivuga ngo ingo none se ngubwo se Yesu Kristo ntiyakagombye kuba bibona? Mbese naho yabibona wagize ngo hari ikintu na kimwe cyatuma udahamagara Yesu ngo aza kugirire neza? Titiriza nawe Yesu akugirire neza, kuko yangiriye neza, nkuko yangiriye neza, nkuko yangiriye neza. Haleluya. Titiriza nawe Yesu akugirire neza, mubwire ihangane, mubwire utarambirwa ariko. Haleluya. Birumvikana, hari amagambo wenda dushobora kumva mu ivanjiri imwe n'ayandi tugasanga harabaye nk'abusana.
mu minsi ishize narakubwiye nti nusenga ntugahata imana amagambo nk'ubwira injiji ntugakomeze kuvuga nk'ubwira utumva none uyu munsi baritimeyo ari kutwigisha kuvuga cyane no gusakuza ushobora kuvuga utese noneho dufata iki tureke iki tube baritimeyo cyangwa duceceke umva biruzuzanya humura reka mbikuzurize baritimeyo ahamagara Yezu yaramubwiraga ngo mbabarira nanjye rero narakubwiye ni ituro ryo kutakamba ituro ryo gusaba imbabazi ku mana ujya urihoza mu ntoki ba muvandimwe ujya uhora ujya kuritanga ukomeza utakambira imana ku bwo ibyo ukeneye kwigukorera ariko kandi mu gusenga kwawe ntugasenga n'ibyiringiro bike ntugasengane navuga ngo kwijujuta cyangwa kwijima mu maso Baritimeyo abwira Yezu we yakomezaga kumubwira yiringiye ko Yezu ari bumwumve kandi yiringiye ko Yezu yamwumvise none akavuga ati mbabarira ntabwo yavugaga ngo nkiza yarakeneye gukira yarakeneye byinshi kuri Yezu none akamubwira ngo mwana wa Dawudi mbabarira mbabarira ni ijambo rikomeye ni ijambo rigomba guhora mu munwa wawe kuko uri umunyabyaha kuko ukwiriye guhora usaba imbabazi nta wakubuza gusaba imbabazi ariko ikintu Yezu adashaka niba uyu munsi waje ugasabira umwana wawe n'ejo ntumugarukane n'ejo bundi ntumugarukane ngo uzagere ubwo n'abandi wibagirwa ko bariho igihe kimwe nigeze gusengera umuntu wari umbabaje cyane ndasenga icyumweru kirashira ikindi kiraza Yezu mu kujya kunsubiza ntiyambwira ati uwo muntu ndamukijije ahubwo yaraje arambwira ati uwo muntu ndamuzi dore aho wahereye umuvuga iryo zina nararimenye zana n'abandi kuko abakeneye gusengerwa ni benshi ati kandi ntuzongere kumusengera uyu namaze kumwumva n'icyo wamusabiye mbese niteguye kugikora narabyumvise zana n'abandi Haleluya. Kuko hari n'abandi bababaye hari n'abandi bavunika muvandimwe wisengera umuntu umwe twebwe rero tugira iyo defo yo kumva ko niba mbabaye nkaba mfite umwana urwaye ngomba kujyamo aramvuga ngo wa mwana wanjye ararwaye gusa vuga uti umwana wanjye ararwaye ariko nurangiza utuze hanyuma usengere n'ibindi n'abandi ni ukuvuga ngo ntuve kwa Yezu ariko ntukavuga iteka amagambo amwe baritimeyo yaravugaga ngo mbabarira ijambo mbabarira ririmo amagambo menshi cyane birashoboka ko yaba mu mutima we yari azi icyo ari kubwira Yezu icyo yamusabiraga imbabazi aka kanya si icyo yamusabiraga imbabazi mu mwanya ukurikiyeho bityo naho wumva agasubira mu magambo amwe Yezu we yabonaga ko baritimeyo atari gusubira mu magambo amwe kubera ko yavugaga yari afite ibyifuzo binyuranye mu mutima ariko byose bikubiye mu ijambo ryitwa mbabarira nawe rero ndagushishikariza guhora kwa Yezu musaba imbabazi mu gitondo iyo tugiye mu misa duhera ku isengesho ryo kwicuza ibyaha nemereye imbere y'Imana Data ushobora byose tukayivuga tujya guhazwa tumaze gusaba imbabazi ntama w'Imana ukize ibyaha by'abantu tubabarire kandi twava no mu misa isengesho duheraho mu masengesho ya mu gitondo rikaba ryitwa isengesho ryo kwicuza ibyaha na nyuma yaho tukajya duvuga isengesho ryo kwicuza ibyaha ndetse bwajya no na ninjoro twajya kuryama tukavuga isengesho ryo kwicuza ibyaha birashoboka ko waba wibaza uteze tuzahura twicuza ibyaha yego kubera iki ibyaha biratworohera Yezu ubwe yarivugiye ati roho igira ubwinyakuri ariko umubiri ukagira intege nkeya ni ukuvuga ngo Pawulo yaravuze ati ngambirira gukora icyiza ariko ikibi kikantanga imbere ni ukuvuga ngo ibi bibi bidutanga imbere ibi bibi turi bugufi ikibi kiratworohera kugikora kubw'ibyo rero ni byiza yuko twahora twifuza gusaba imbabazi z'ibicumuro byacu kugira ngo tubabarirwe ibibi byose twakoze maze duhore mu butungane nk'uko Data wo mu ijuru ari intungane haleluya muvandimwe nkunda rero ndizera yuko aho ngaho wumvise icyo baritimeyo abaye cyo kuri wowe nawe ugiye guhindura isengesho ryawe ujye imbere ya Yezu mubwira uti Yezu mwana wa Dawudi mbabarira birumvikana abo mukorana abo muturanye abo musengana abo mugendana bazavuga ngo kuri yawe ngo azahora dusakuriza bashobora kubivuga kubera ko umusonga wawe utababuza gusinzira
ariko buri wese muri twe yiyemeze kubabara itime yo ku ruhande rwe usengera ibya udacika intege usengera aba udacika intege kandi mu kubasengera nubwo waba uri gusengera famiye nubwo waba uri gusengera umwana urwaye hera kuri wowe kuko niba utabasha nawe ubwawe kwisengera ntuzasengera n'abandi kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo isengesho ry'intungane rigira ububasha bwinshi niba rero nyagasani agukijije ibicumuro byawe akakubabarira ububi bwawe azaba naguhaye ububasha bwo gusengera abandi kuko uzaba ubaye intungane maze bwa butungane bwawe buguha uburenganzira busesuye bwo gusengera abandi maze isengesho ry'intungane rikora ibitangaza byinshi Baritimeye we rero yarirebaga agasanga nubwo butungana arabukeneye no kubona arabikeneye n'umuryango w'ukeneye mbese yabonye byinshi yigira inama yo gukubira mu ijambo rimwe rivuga ngo mbabarira muvandimwe rero nawe senga ubwira Imana ikubabarire ikubabarire ibicumuro byawe byose kugira ngo ejo utazavaho wikubita hasi bitewe n'ibyo utatunganyije Baritimeyo rero natubera icyitegererezo uyu munsi nawe ubaye Baritimeyo ituro ryawe ryo guhigorora n'Imana ituro ryo gusaba imbabazi ituro ryo gutakamba nturirambike hasi kuko ukeneye gutabarwa humura Yesu arakugirira neza atitaye ku magambo ya babandi bakomeza kugutwama ngo ceceka uradusakuriza umubabaro wawe ni wowe wuze muvandimwe kubw'ibyo rero witinya kubwira Yesu iby'umubabaro wawe Imana iguhe umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amena